yes, reka nkwifurije byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho ubusobanuro bw'izina Auguste. Izina rihabwa abana b'abahungu rikomoka mu Kilatini ku ijambo Augustinus, bikaba bisobanura ukwiriye kubaho cyangwa ufite icyubahiro. Umukobwa we bamwita Augustine. Aba ari umuntu w'umunyamahoro, ugwa neza, uzi gutanga urukundo kandi uhora wishimye. Auguste, ikintu cyose akoze abagaragaza ko agikunze cyangwa akunze uwo agikoreye, ndetse akabyongeraho no kwicisha bugufi. Mu rukundo, iyo Auguste agukunze, ntabicisha ku ruhande ahubwo ashobora kubivuga, ukagira ngo ni uburyarya kubera amarangamutima menshi abikorana. Auguste kandi aba ari umuntu ugaragaza amarangamutima ye, wita ku bintu kandi uzi gusigasira ibintu cyangwa ukomeye ku bya kera. Mbese ngo aba yumva ikintu cy'umuco kitaranduka muri rusange, mu bintu bye byinshi wabona ko akomera ku bya kera. Auguste kandi mu bundi buzima aba ari umuntu ukundwa, wizerwa kandi uhirwa mu bijyanye n'umutungo. Mu buzima busanzwe kandi ntabwo akunze kugira amagambo menshi cyane, byose abikora mu bwenge, akigarurira abantu. Auguste avamo umucamanza, umunyapolitike ndetse n'umucuruzi, kuko ibyo byose abikora n'ubwenge no kwiyoroshya, bigatuma abantu bamuyoboka. Uzamusangana kandi impano zitandukanye, kandi ahora yiha intego mu buzima bwe akanazigeraho. Auguste aba agira ubuntu, avugana ijwi ryoroheje, kandi akunda abantu beza bakeye inyuma no ku mutima. Aba ari umuntu ukunda kuba ahantu hatuje, cyane cyane ko bari wenyine iwe mu rugo. Auguste kandi akenshi aba yicecekeye, avuga make, agira ibanga, kandi muri kamere ye ntapfa kwizera abantu. Ibyo bigatuma batamuzi bagira ngo ni ukwirata cyangwa kudakunda abantu. Ariko ngo mu kuri nyakuri, Auguste aba agira isoni kandi yanga kuvuga imvugo igayitse. Ni ukuvuga imvugo nyandagazi cyangwa yatuma asuzugurwa. Aba azi gutekereza cyane kandi ibintu byose abijyana gahoro gahoro kuri gahunda. Iyo hari ikintu ashaka, ashobora kukirukaho igihe kirekire adacika intege. Ntabwo apfa kugira inshuti yanga uburyarya, ku buryo kugira ngo akwizere akugira inshuti bigufata igihe kanagusaba n'imbaraga. Uzo rero dusuhuza abantu bose bitwa Auguste, tubifuriza amahoro y'Imana. Turabashimiye.